akaburi mvano munyemerere mu gihe nkomeje kubatasha abo kugisenya abadasenya mukomere kwa nyina basare kuri basenamwe mu rakaramba ahanyuma rero abibwana cyambwe mutarame mutiganda munyemerere numira umubyeyi akaba umutoza w'abatoza abanza ngejuru akitwa Rucagu Boniface yego mubyeyi muratwemerera mwegere uruvugiro hariya ahanyuma rumba tumire mu gutega amatwi muri ubwo buto eza kuzwe nimugira amahoro ubworoherane ubumwe n'ubwiyunge amashyigo kakiduka ingengabitekerezo ya jenoside tuyirandurane n'imizi yayo yose tuyitwike ishe ikongoke ubuziraherezo amashyigo kakiduka tugire ubukire tubukoreye dufatanije twese hamwe kandi vuba amashyigo kacukacuka nyiricyubahiro musenyeri diyoseze yacu ya Ruhengeri vikeri jenerali ubanza twese tutazi icyo bivuga vikeri jenerali mu kinyarwanda ni igisonga cya musenyeri mujye mubimenya reverend frère provincial rero ntitumenyereye nabyo buriya umufurere ukomeye cyane utegeka Congo Uburundi n'u Rwanda ariyoroheje ariko arakomeye reverend frère directeur wa hano ni kwa muyobozi uhagarariye akarere ka Burera mu ndacogora mu mihigo naraburise Masaka Gabriel tubanye kwa bapadiri bakobwa ba Nyagasani aribo babikira muri hano ba profeseri ba hano n'abayobora amatitisi ibyumba bari hano nzige bicumbi na Muramba ariko bababeretse hano mwari mukwiye kubahaba amashyi baje kubashyigikira bavuye kure namwe mwese bayobozi batandukanye mu byiciro bitandukanye namwe banyeshuri urubyiruko shema ry'imana shema ry'ababyeyi shema ry'igihugu umwanya mfite hano bambwiye ngo ni ukubaha amateka ya TTC yavuye he yaturutse he nibuze kuvuga mu biki kuko byaba byinshi wenda ariko TTC yavuye yakomotse ku cyo twitaga adebu mu gifaransa na association pour le développement du buberuka buberuka byavugaga iki byavugaga komine Nyamugari komine Cyeru komine Butaro
Adebo yavutse ite Adebo yavutse biturutse ku barakaye barakaye buberuka ababeruka baratekereje bararebye basanga mu gihugu hose utundi turere dufite nibura ishuri rimwe ryisumbuye barongera barareba basanga Butaro Cyeru Nyamugari nta shuri ryisumbuye rihari bararakara baba barakari ariko rata barakara mu cyubahiro kuyurakaye nabi ntabwo bikugwa neza baraka rero barateranye bavuga bati ikibazo cyacu twagikemura dute ko leta twayisabye ishuri ntiriduye ariko diyosezi ya Ruhengeri mu mizamiro umwaka wa 1980 hari umupadiri wari ukomeye akorana na nyiricyubahiro Musenyeri Fukasi Nikugize bari batekereje gushyira ishuri hano mu Buberuka ariko bakomeza gushaka inkunga ntabwo zari zakabonetse padiri mawe rero ngo yari umudage rero wubakishije paruwasi ya Mwange hari mu mikoranire ye na Musenyeri Fokasi Nikugize abarakare bo mu Buberuka rero bamaze gutekereza baravuga bati tugomba kugira aho tuvugira mu ruvugiro bashyiraho umuryango witwa Adebu bawushakira ibyangombwa byemewe n'amategeko kugira ngo ukore mu buryo bwemewe n'amategeko ugira personnalité civile juridique ushyiraho komite iyobora izayobora ibikorwa iyo komite barayitoye yari ikuriwe nanjye tuvugana uyu munsi icyo gihe nari umudepite mu cyo bitaga CND nari mfite abandi twabanaga muri komite nk'aba abayobozi bayoboraga komine Butaro uwa Butaro arahari buriya mugabo sinamenye Gervais yari muri komite y'abarakari hari Munyaneza Ezekiel wayoboraga ikomine ya Cyeru arahari nawe yari mu barakari wa Nyamugari ntawuhari hari honorable Dr Sebasaka Gabriel arihari nawe yari mu barakari bahari abandi rero hari uwitwaga Ngurinzira Boniface yaje no kuba Ministre des Affaires Etrangeres yaje guhitanwa na Jenoside avukaga i Butaro Dr Hakizimana Evariste yayoboraga UNAPO yari uwita i Butaro Nsengiyumva Shemu yakoraga muri Minedic twari dufite n'abajyanama harimo uwitwaga Sebatwara André uvuka haruguru hano Ruhanga cyangwa ku Gashiru n'abagaragaza tete urutire hano ku Kivumu hari andongozi hari abapadiri ba Kiliziya Gatolika ifite isambu irimo inka sinzi niba zikirimo
niko zigeze kuba mu nziza cyane iyo komite rero irakora shaka inkunga shaka ntabwo ari inkunga misanzu kugira ngo bubake amashuri muri mirongo inani n'umunani niko twatangiye umwaka wa mbere wa segonderi turishyiraho turahutire leta yari twimye ariko turayishyiraho cyakora rata leta itwemerera kurishyiraho nanone ntabwo twashoboraga gukora leta itabyemeye muri mirongo inani muri mirongo inani kugeza mirongo inani na gatatu mu mpera ngewe tuvugana nari suprefe wa suprefekitura yitwaga kabaya yari ifite ubushiru n'ikingogo muri prefekitura gisenyi aho harimo komine karago komine karago hakaba kominote de fre de restriction chretienne abafiki bari bakuriwe na frere parisien akaba witwa Raoul akaba witwa Romain ndetse n'uwitwaga Cardinal yaje kujya i Butamwa abagizi ba nabi baza kumwitana kugera muri mirongo icyenda na rimwe hari wa Ruhengeri ariko mu nteko ishinga amategeko y'igihugu ariko ntabwo napfuye kujyamo gusa naratowe ntawe upfa kujyamo gusa aya Ruhengeri barantowe n'amajwi menshi ibeshaho turashima n'inzego zose z'ubuyobozi zakomeje gufasha TTC Fika Debu Frère André uri hano muze kumubwirira mu rurimi yumva turacyashima cyane imikoranire yacu n'abafurere b'abanyakanada ni abantu beza iyo bemeye baba bemeye burya natwe mu majyaruguru iyo twemeye tuba twemeye azababwire turabashima kandi Frère André uri uturimo tujye tumufata neza dutekereza tumushyigashyiga dutekereza ba bafurere ba Canada twakoranye mujye mumufata neza rwose nanjye nzajya mufata neza nzajya no kumusura aho ari ku Nyundo ngasoza rero ngira ngo mu gushima dushimire leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iyobowe na nyakubahwa perezida Paul Kagame kuko imaze gufatira ishuri mwabonye ibintu byinshi yakoze hejuru y'umutekano dufite hejuru y'amahoro dufite hejuru y'ubumwe twubatse ariko na kirambo iraryoshye irasobanutse kandi ibyiza biri imbere ndabashimiye mwese ntabwo nibwongere kubona gufata irindi jambo nimuza gusoza ibi birori muze gutaha amahoro mugere mu rugo amahoro babakiriza amahoro babasasira amahoro baborosa amahoro Amba